izahumuka n'ipamba twizumva uko bimeze. Abantu rero bakajyana muri ba Barutoromayo. Barutoromayo yahuye na abede n'amahirwe yagize, kuko Yesu ariho hari inkungi nyinshi zitahumutse, sibyo? Ubundi yagombaga kuza inkungi yose agahita ahumuka, ariko hahumutse nyine Barutoromayo kugira ngo n'abandi wenda bakeya kugira ngo bigaragare ko ariko ubuhumyi bavugaga ni bwa bundi wahura n'uwo muntu utahumutse aya ngaya ahubwo afite andi maso yahumutse. Haleluya. Uwo nguwo uzavuga uti Yesu yamugezeho, ariko ibindi byari igishushanyo. Ntabwo nanjye njya kure cyane, y'ibyo twahoze tuvuga by'abana. Dusabe muri Yohana ibice 6 20:27. Basubira mu ijambo mama Mariya yavuze, ntimukorere ibyo kurya bishira, ahubwo mukorere ibyo kurya bigumaho kugeza ku bugingo buhoraho. Cyangwa ni Derika bivuze ibyo umwana w'umuntu azabaha. Aramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu ni uko mwizera uwo yatumye. Haleluya. Ubundi abantu wenda bafite abana n'abatafite abana babaye abana, ko turahangaha ibyo bice bibiri birahari. Ni ukuvuga ngo umwana ashobora kuvuka, ariko ni iki kikubwira ko umwana yakuze? Umubyeyi, ni iki kikubwira ko umwana yakuze? Ni iki kikubwira ko yakuze? Ni iki kikubwira ko umwana yakuze? tangira gukora iby'abantu bavugaho. Okay, nta kibazo, mwese ibyo mwavuze n'ibyo, ariko nyine ntimwari bugushe ku cyo ngero numvaga. Umurebera ku byo akora, ku byo akora nibyo bikubwira ko umwana yakuze. Kuba ni umwana koko, kuba ari umwana ni umwana, ariko ashobora kuba ari umwana mutoya, sibyo? None ukamurebera ku byo akora. Bya kindi rero yavugaga ngo baje cyangwa se n'iki ruvuga ngo umwana wamugaburiye akarya ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga, ibirinda indwara, hanyuma ntagaragaze ibyo akora. Ruvuga ngo haba harimo indi virusi. Ko bimeze, haba harimo indi virusi. Noneho rero nk'umubyeyi, nta mubyeyi udashimishwa ko umwana we akura, kandi twavuze ko gukura k'umwana ni ibyo akora. N'Imana rero nka Data ntabwo nayo inezezwa n'uko umwana aba ingwingiri. Reka dusobe mu Bakolosayi, ni ibice turasoma igice cya mbere, reka turasoma n'abasoma umurongo, ariko turihuta kubera ya gahunda y'umuyobozi yarandobesheje ko amasaha yari yageze ahita byibuka. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa mbere. Pawulo wagizwe intumwa na Yesu ya Kristo Yesu nk'uko Imana yabishatse, na Timoteyo mwene data, turabandikiye bene data bo muri Kristo bera bwo kwizera, nk'uko bandikiye bene se bari i Kolosayi. Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese. Dushima Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo, kuko uko tubasabiye iteka ryose, kuko twumvise ibyo kwizera kwanyu mwizeye Yesu Kristo. Urumva ko hano bakoze umurimo w'Imana nguyu, nuko
mwizera uwo yatumye. Umurimo w'Imana bawurangije. Ubundi icyambere baragikoze. Araho Pawulo wabyanditse avuga ngo dukwiriye kuva mu byambere bya Kristo. Ubundi uko duha dufite abashyitsi batarizera ntabwo dushaka kuzayobora uko amateraniro agenda. Ibivugwa aha byose biba bifite impamvu. Ariko uyu murimo wo kwizera ab'Ikolosayi bari barawurangije. Haleluya. Niyo mpamvu ngo tubandikiye nka bene data. Ariko kunyima bene data ntaburaho izindi mpuguro. Pawulo na Timoteyo bumvishe ko ab'Ikolosayi bizeye, hari n'ikindi kintu bagira gute babasabira. Icyo tugiye kureba kugeza ku murongo wa 14. Batugeze kuri 4. Kuko twumvise ibyo kwizera kwanyu, mwizeye Yesu Kristo n'urukundo mukunda abera bose. Kubw'ibyiringiro by'ibyo mwabikiwe mu ijuru, ibyo mwumvise kera mu ijambo ry'ukuri n'ubutumwa bwiza, bwabagezeho namwe nk'uko bwageze no mu isi yose, bukera imbuto bugakura. Nk'uko no muri mwe bwazeze uhereye wa munsi mwumviyeho mukamenya ubuntu bw'Imana by'ukuri, nk'uko mwigishijwe na Epafura, umugaragu mugenzi wacu dukunda, wababereye umukozi ukiranuka wa Kristo wo kugabura ibye. Ahangaha Pawulo agaragaje ko ari umugaragu. Uriya mwene data yavuze yobuke ndiba yavuga ngo umugaragu w'urukundo. Muzi ko urukundo rugira umuntu umugaragu. Urukundo rugira umuntu umugaragu ataguhaye akazi. Aho niho umwana umaze gukura, umaze kumenya urukundo rwa se, ise ntabwo bwamwumva uyu munsi ugiye kugira gutya. Amaze gukura akamenya urukundo rwa se, ahinduka umugaragu wa se. Kuko ntekereza ko kumwe natwe twe kujya tuvuga ibintu bigani. Reba nk'igihe pasiteri yahereye. Sibyo? Cyangwa se igihe Gadi yahereye, cyangwa se igihe François yahereye abwiriza ubutumwa bwiza. Ubundi nawe yagombye kuba arimo kujya kurambagiza indege. Nawe yagombye kuba arimo kujya kurambagiza indege, areba zifite izinywa ntuza nkeya, akeza nawe arimo kugacamo. Ubwo sinzi igihe ubwo mbaraze kumenya. Wagombye kuri murambagiza indege nk'iki gihe wahereye. Ese ruganya yaragutanze. Ubwo izindi nzego zananijwe baba barazirenze. Kuko ntabwo igihe baba barahereye n'igihe undi muntu yaba yarahereye yaba ageze ku ndege, sibyo? Ubu nawe utaragerayo. Ariko ubwo urashaka kuvuga umugaragu. Umugaragu w'urukundo. None ushaka kubaza umuntu kose buriyo ko uva hariya ukazamuka n'amaguru. Niki kimukoresha? Ni urukundo. Yamaze kuba umugaragu. Ariko umugaragu ashobora gukora umutwaye ko umugaragu akora kurusha umwana. Ubwo saa 2 rwose, saa 2 ngomba kuba ndi mu kazi. Ariko iyo ngiye kwikorera mu kanjye hagiye mpagera n'igice. Urumva ikibazo? Kuko nyine ndumvaho umudendezo, igihe ngendera wenda niba nicururiza ndafungura, ntawuza kumbaza ngo ibiki cyaze ngo byibaruka. Urumva ikibazo? Niba rero ngomba kuba umwana, none wa mwana wakoze akagera ku kigero cy'umugaragu. Icyo mwene data yavuze, we azakora ibirenze n'iby'umwana. Ariko noneho turebe ukora n'indi, ukora ni uwakuze. Niba ngo n'umubyeyi rero kubona umwana akora ni byiza. Ntabwo umwana bivuga ngo abagaragu nibo bakora. Niyo twavuze ngo kuba abajeyi, ntabwo hano tuvuga ko abana badakora. Ahubwo umwana wakuze akamenya urukundo rwa se, kuko akora kurenza n'abagaragu. Hari umugaragu wa kontana, ariko noneho wa mwana ukoreshejwe n'urukundo akora kurenza iki? Ariko noneho ntabwo urukundo, hano ntabwo tugiye twigisha urukundo. Reka twigishe urukundo. Dore mwana, dore ukuntu ugomba gukunda so.
ibi hano ntabwo dore ibimenyetso by'urukundo kumva bene data nimukundane kundana se ntabwo urukundo ushobora kurutera mu muntu ibyo rwose ni mutugeze ko azabaho topic yo kwigisha urukundo mureke dukundane oya ibyo bizaba biri inyuma rwose ariko ikiriho ni uko umwana naryo azakuza sibyo noneho umushumba cyangwa se pasiteri nabona agaburira intama sibyo noneho aho kugira zikure zigacura mu musatsi urumva ikibazo ubwo niba ari uguhindura ibiryo niba ari iki sibyo ariko Imana yo itubyara irabizi kuko twebwe ntabwo dufite gakizametri hari igihe ushobora kuzamara imyaka 5 hano ugakizwa ku wa gatandatu kandi twari tuzi kuri mwene data ni urugero twari tuzi kuri mwene data cyangwa muzi ko ni mwene so ariko ku mwaka wa gatandatu akayo guhagaranga ukatura uturakijijwe noneho ariko Imana yo irabizi kandi ibyo kurya turya ahangaha umwana ubiriye arakura ariko niba bakugaburira akajana utari umwana uzarushaho gucurama iki umusatsi reka dusome dukomeze hari hepfo kugira ngo nsoze iminota ya gade bari tugeze ku 8 kandi duhere nk'uko mwigishijwe na Epafra umugaragu mugenzi wacu dukunda turi abana ariko nivuga ko ndi umugaragu w'Imana avuga nti gade mugaragu ukuru ntabwo tukiri muri asante kumva ko turi abagaragu ariko iyo tuvuze ngo ngende umugaragu ni ukuvuga ngo data abete mu rugo hubwo nshobora no kuba n'abagaragu bakigira hirya ni cyo kwimiyasiyo ni uguca bugufi kuko wenda njye abana mfite hari igihe nabyo nkasanga batahanaguye inkweto ariko hari igihe zasanga batazihanaguye bacisheho umunyaka nta soni mwabonaga ni muri dushe se mwumva ko ni mwambara zimeze gutya ariko akanya ntabwo nabakubita kuko nzi icyo kigero barimo haleluya none reka turebe hepfo ngo wababereye umukozi ukiranuka wa Kristo wo kugabura ibye kuko Kristo azahagarara agabura ibye wapi kandi ntabwo azakoresha abatari abana niyo mpamvu rero abakuze binjiye mu murimo ariko atari umurimo avuga ngo ndawuguha ntabwo awuha abana ntabwo awuha impinja awuha n'ubundi abagize gute abakuze kandi bagakora ikigaragu dukomeje hepfo kandi watubwiye iby'urukundo rwanyu muheshwa n'umwuka nicyo gituma tubasabira uhereye igihe twabyumviye twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka urumva abana no kumenya kose ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka ibyo data ashaka iyo ukuze umenya icyoso ashaka haleluya abakolosayi 3 abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 10 mumenye ibyo Imana ishaka kuko wenda abana banjye batoya ntibaramenya ibyo nshaka ariko nibakura bazamenya ibyo data ashaka niyinjira asanga ahantu harakorobye niyinjira asanga ku meza harateguye ninsohoka gatoya ngiye hanze ndetse nsanga icyumba kirashashe kuko bamaze kumenya ibyo data ashaka buriya na pasiteri okay nyine rimwe iha bamwe kuba sibyo wahawe no kuba umushumba ubasha no kumenya ko n'intama sibyo hari ikigero zirimo cyo gukura nibyo rwose hari umuntu twaganiriye ejo bundi kuwa 5 nari ndi mu kazi mubwiye ahantu nterane ati kwandamage atari mututi wanjye ntabwo ni muzi kuvuga izina kuko bwo ari hano atari mututi wanjye atubambwiye haterane ati nawe yarandaritse ati simwe no mudatura ati ni mudatangane cyacu ati naho ngaho nahumvise ati byo uzansobanurira impamvu ki mutabikora ariko ntabwo ari bwo butumwa bw'ibyo kwandamage ntabwo ari bwo butumwa bw'ibyo kwandamage
ntabwo tubaye hanga kuko tudatanga n'icyacu. Ujye bwira uti twebwe twarakijijwe twe turabanemuzi ko tutanatura dutanga n'icyacu. Oya, uwo muntu ntabwo ni umuvuge twibuvuga izina, ariko nyine yabwiye ko dutera none ari ikiriho ikibi kirimo. Data we sinzi ibye sibyo, uburyo areba abana n'uburyo bamunejeje, ariko nzi ko Imana kuyikorera nk'umwana wayo nayo igira gute inezero. Nawe rero uramutse uryamye urwaye nk'uko François bitubwira, ariko ukaba uzi ko n'ubwo urwaye isa kureba akanezero, ubwo dushobora kujya mu mirimo myiza ari iyihe sibyo? Imirimo myiza ni iyihe, ariko ni iyihe? Niyo mu rugo. Umurimo wose uzakora mu rugo nk'umwana, uwo murimo azaba ari mwiza kandi uzanezeza so. Tukadusoze 11 ngo mubone uko mwiyumanganya mukomereshejwe imbaraga zose nk'uko ubushobozi bwayo bw'icyubahiro bungana. Ngo mubone uko mwiyumanganya muri byose mukihanganana ibyishimo, mushima Imana Data wa twese waduhaye kuragwana n'abera umurage wo mu mucyo. Niwe wadukijije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. Niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone ko barirwa ibyaha byacu. Haleluya. Aho rero ko twabaye abana kandi niba uri umwana, kunezeza so ni ugukora imirimo iso ashaka. Umurimo wa mbere twawubonye ni ukugira gute? Ni ukwizera. Ariko ntumbwire ngo uvuye kuvuga ubutumwa kuri radiyo ntabakoze gusa ngo yamuvuye kwizera mwarizeye, ariko umurimo mukoze kuri radiyo ntekereza ko ari umurimo iso ashaka. Haleluya. Kuko ashaka abantu bose bakizwe. Haleluya. Ubwo rero niba barakijijwe, ariko ibyo urimo gukora bikaba ari igituma abantu bose bakizwa, urimo urakora icyo so ashaka. Ikintu gituma abantu bose bakizwa rero buriye ni ikintu kigari cyane. Umuntu wateye izi ntebe buri wese tugasanga zigerekeranye hariya ngo urakavuyo kaba hano. Urumva ikibazo? Urumva ushobora gutera intebe ukagira ngo ntabwo watumye abantu bose bakizwa. Imana n'umugisha abadiyakoni baziteye. Umuntu wakubuye hano ushobora kugira ngo ntiyakoze igituma abantu bose bakizwa. Iyo uzi ugasanga hano hari yarangureba, niho wari umenye ikintu yakoze. Haleluya. Ariko ni ukuvuga ngo iki? Ntabwo dushyizeho imirimo y'Imana ngo ni iyi ngiyi, ariko icyo Data ashaka ni uko abantu bose bakizwa. Ikintu cyose uzakora kibasha gutuma abantu bose bakizwa kizanezeza so Imana. Andikishije urukundo rwe. Ijana cya munani. Gusobanura ikintu twavuze kuri radiyo kijyanye n'ubwana. Ubwo nari nabivuze tuba n'icyo navuga ubusanzwe naje matera n'ubwana nkurikije ibyavuzwe n'abamubanjirije numvaga ntafite indi mivugo, ariko ubwo kuri radiyo nsaba dusobanura icyo twavuze icyo twari twavuze kuko kiriya nakivuga numva kabisa cyaka muri jye, numva nta kibazo cy'isubiyeho. Navuga ngo
ni Petero wabwiye abantu ngo nubwo ibyo mbandikiye nsanzwe siko mubizi ariko ndashaka kongera kubibibutsa no kwibutsanya buriya birimo ubuntu bw'Imana. Yohana 8:35 ngo imbata ntiba mu rugo iteka ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Amen. Urabona uyu munsi hari ikibazo mukuru. Ibyo mushiki wacu Olivier yavuze n'ibyo. Uhora umuntu yumva abana bishobora kuzarangira ari abana. Ariko iyo tuvuga abana hari ikintu tuba dushaka gukora ariko bitewe n'ikibazo gihari. Iyo dutinda ku bana tubitindaho bitewe n'ikibazo gihari. Uyu munsi abana b'Imana mukuru ntabwo bazi Imana nka se. Nicyo kibazo gihari. Ku buryo nigeze kugira pastor uzi yuko pastor akunda kudavuga ngo ubu turimo kwiga A ubu tugiye kujya kuri B. Donc ashaka kuvuga iyi nyigisho yo gutsindishirizwa gutandukanya amategeko n'ubuntu abo turiho muri Kristo ni kugira ngo twubakwe urufatiro. B noneho ikaba ubuzima bw'abo bantu bamenye Imana batsindishirije. Nagera bye pastor ibyo sinzi ko tuzayigisha. Kuba iki duhora ku bantu bagifite ibibazo byo kuri A. Ibibazo byo kuri A ntibiyizi ariko tekereza vraiment umuntu uvuga ko ni example bahari umuntu uvuga ko yakishijwe umwana w'Imana ariko avuga ngo Imana ishobora kuzandindura kabisa. Narebye neza uruba uwo muntu ugifite iyo myumvire yagutyo kuri isi. Donc kubera kurogwa cyane yarageze no ku rwego rwo kwibagirwa n'isano cyangwa n'ukuri kw'isano kuri hagati ye na nyina wamubyaye cyangwa se aho hantu muraho. Donc wamugarura hasi ngo none se papa wawe ashobora peu importe ikosa wakora ashobora kugira igitekerezo cyo kugushyira imbere y'umwicanyi ngo akwice akuziza icyo wakoze atore ko n'ukuri ati n'ukuri ntashobora kubikora atore none Imana ye yabishobora agahita ashiraho fe. Kubera iki ashiraho fe nuko agerageje cyangwa atinyutse kuvuga yuko Imana yabikora aba ashize Imana hasi paraporo y'umuntu. Ni ikibazo gihari. None ibaza uwo muntu ugifite iyo myumvire ka kabiri najya kwigisha Imana azigisha iyihe Imana? Tuvuge n'umuvuga butumwa najya kwigisha abantu ngo ngwino kwa Yesu. Yesu arakiza, Yesu atanga ubugingo buhoraho, Yesu yadusezeranye ijuru, agakwereka uburyo ibyaha bizakwica bizakurimbura ugakizwa. None wagera mugakiza kuramba ariko mutitonda yashayisha ubukuraho kabisa. Akibaza ndi mu byaha yambwira ko ibyaha bishobora kunyica. None wageze no mugakiza ambwira ko niyo Mana ishobora kunyica. Urumva? Donc sinzi kutamenya iri sano dufitanye n'Imana. Iyo turimo kuvuga abana tuba dushaka kubaza kubaka abana b'Imana ku isano bafitanye nasi. Bikwinjiremo mu rwego isano ku rwego rw'isano ufitanye na papa wawe cyangwa na mama wawe. Uracu? Bikwinjira niyo mpamvu birivuga ngo umwuka naza azajya atanga témoignage ku myuka yacu. Imwe murabana aho murabona kubera iki igihe cyashize baronse témoignage ihagije babwira ko ari abanyabyaha. Igihe cya isezerano rya kera iyo ivuze isezerano rya bahereye ku musozi Sinai
ukagera ku musaraba, abantu bahawe amakuru yuko ari abanyabyaha. Umwanditsi w'Abaheburayo ngo batambaga ibyo bitambo ku mwaka utashye, bigahora bibibutsa ko ari bande, ari abanyabyaha. Ariko igihe cy'imyaka 1500 niyo mpamvu Yesu ababwira ngo umwe musaga muvuge data wa twese, yari arimo kubabwira inzozi. Ntabwo icyo kintu bari kukizera, cyari ikizamini yabahaye. Ndi umwana jewe. Daniel ntabwo yigeze yita Imana data. Eliya uyu wemera ntabwo yigeze yita Imana data. Mose nuko. Jewe muntu wo muri kwe ahantu ninyuke ngire mu mazi ngo data n'umuyuda ubuye n'umuyuda ku Mana yari umunyamahanga, kuko niba bamubwiye ngo uvuye data wa twese, nuko we n'Imana hagati yabo nta iryo sano n'iryabaga. Noneho nyuma y'umusaraba sasa umwuka wera, kuko azi amateka y'umuntu. Nyuma y'umusaraba nukuvuga Kristo azutse, ubuhamya umwuka wera yatangaga, yabwiraga umuntu sasa kugira ngo amukorope iriya myumvire yakera ku Mana, ngo yamuhamirizaga ko ari umwana. Niko Paulo avuga mu Baroma 8:14 umwuka wera ubwe ahamanya. Oya, Kinyarwanda bujye kirafuye, Igifaransa avuga ngo umwuka wera ahamiriza. Le Saint-Esprit témoigne à notre esprit. Ahamiriza uvuga akujya mu matwi cyangwa cyangwa ajya mu bwonko, akahandika ngo uri umwana w'Imana. Noneho kuko bidafata yabihinduye indirimbo, uhora agwamiza uri umwana w'Imana, uri umwana w'Imana, uri umwana w'Imana, uri umwana w'Imana, kugira ngo noneho icyo kintu nigishingirize. Amen. Niwimenye kugira ngo n'umwuka wera ahita avuga ngo nacanye umuriro, ubwo umaze kwaka nta kindi, ubwo amaze kumenya ko umwana w'Imana. Ubuzi icyo ubuzima bwawe rero muri domene zose bwishira ku murongo. Amen. Rero niba byo kubwiriza ubutumwa kwaza dushaka tunabyihurira, kuko nk'uwo utaramenya uwo ari we imbere y'Imana, ataramenya kamere ya se. Muzi Yesu mbere yuko aza gukora, hano mu isi, yabanje kumenya se. Mu Migani igice cya 8 aho batubwira ibya bwenge, murayibuka bya bwenge ngo nari ibyishimo byayo. Yarazi igishimisha se. Amen. Mwisi ataraza ku isi, bari mu isi y'umwuka hariya, ngo yari umunezero wayo, yari ibyishimo byayo. Kumbi yarazi ikinezeza se, ikimushimisha. Mu yindi mvugo rero, aje mu isi yaje amaze kuyimenya. Niyo mpamvu avuga ngo jyewe mpamya ibyo numvise kuri data n'ibyo nabonye. Buriya niwe muhamya wa Yehova ava kuri aba bandi. Arayizi, yarayibonye, yarayumvise. Niyo mpamvu ibyo yabivugaga na confidence. Avugaga mwebwe mukomoka hasi, jye ngomoka hejuru. Nuko nihamya, ngo bari bamushije ko yihamya. Nuko nihamya, ibyo nihamya zikwa kuri kuki zabona. Nuwo ndimo kuvuga ndamuzi, aza gukora ariko yabaje kumenya. Gusa iyo Bibiliya ivuga ngo amaze kutuzurana nawe, atwicazanya nawe, kuki yadutwayeyo, kuki adutwaye hariya muri ya ngando yahozemo nawe ataraza ku isi, nukugira ngo tubanze tumenye natwe papa, tumusange. Ngo itwicazanya nawe mu buryo bw'umwuka aha ko mu ijuru, kugira ngo tubanze tumenye imyuka yacu. Amen.
ikaba mu ijuru gute? Ijambo rya Kristo ni umwuka. Iyo turimo kugaburirwa ijambo rya Kristo rero tuba turi mu ijuru, turimo gusangira nabo mu ijuru. Ko marayika yavuze ngo guhamya kwa Kristo niwo mwuka w'ubuhanuzi. Ubwo yaramaze kumubwira ngo nanjye ndi mwene so mufatanyije guhamya. Niyumva? Iyo rero turimo kuvuga Kristo tuba twicaranye nabo mu ijuru. Noneho tugafata umwanya wo kubaza kumenya data, ku buryo noneho nitujya hanze kuri abantu barushye bahora mu bwoba tukabaha umutima wa data, iyo mpumeko tukayibaha. Noneho akaza mu yindi si, aracyari mu isi ariko mu buryo bw'umwuka akaba aganye indi si. Umunyamahanga nawe akamenya Imana. Noneho tekereza wowe iyo Mana uracyayifata nk'Imana irimo, sibyo? Niso ariko ashaka kukwatsa, ashaka kukwatsa akagukuraho kabisa. Noneho ivuye isi ukimana ukikwemera iyo sura ku Mana mu rukundo rwa Kristo yamenye mu ndiba yawe rutuma abibataye. Nicyo mwene data yavugaga rero. Mu yindi mvugo rero ntabwo twajya kuri be abantu bataramenya urukundo rwa se. Mwene data Jean Pierre niwe yigeze kutubwira ijambo rikomeye. Ase umuntu aracyakirana kwanza, aracyarwana n'urubanza rw'icyaha umurimo. Ase uwo muntu azamenya urukundo rwa se ryari? Aracyarwana n'urubanza, aracyumva mu rubanza rw'icyaha muri we ngo azahinduka. Ase uwo muntu kuko ibyo urwo rubanza nizo ntambara bituruka mu bwoba. Yohana wakavuga ngo mu rukundo rutunganijwe nta bwoba ruguhaba. Sasa uyo ntabwo aracyari mu ntambara, aracyari mu bwoba. Wumva azagera igihe cyo gutekereza ku rukundo rw'Imana wapi? Ariko urukundo niruhishuka muri we ubwoba buzigirayo. Noneho akorera Imana cyangwa yiha Imana. Iyo turimo kuvuga gukorera Imana ntimukumve iyi mirimo ifatika, ni ukuyiha. Amen. Ni ukuyiha ukivaho kuva yuko yaba wowe yaba ibyawe byose bibereyeho inyungu z'Imana, ku buryo umwuka wera akuyoboye ku kimwe nko ku kindi wumva kuri tayari ushyira mu bikorwa. Nguko kwiha Imana. Ibyo rero n'ahandi byaturuka ni ukuba wakuze wamenye umutima wa so. Mu Kinyarwanda hari ibintu amagambo arasa. Iyo bavuze abana twumva abana, ariko mu Gifaransa iyo bavuze un enfant et un fils bavuze ibintu kirakenye. Ubu turimo kurwana kwanza no kumenyesha aba Kristo ko sont les enfants. Turimo kugerageza kumenyesha abakristo ko ce sont les enfants de Dieu, bafitanye isano n'Imana. Nicyo turimo kurwana nacyo, kuko uyu munsi ntabwo ushobora kuzamuka ngo ube enfisi ni umuntu wabaze gukura responsable. Urabibona? Abona ikintu agashira mu gace. Kozi Paul aravuga ngo reka mbereke ipice y'umuntu mukuru, we anarenga n'ibyanditswe. Paul aravuga ngo abwiraga Abakolosayi nako Abafilipi ngo nuko rero bisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibikwiriye byose, ibishimwa byose, ibyo kubahwa byose, niba hari wishimwe ibyo bari byo mwigira muri Kristo. Ntabwo bisabira ko byanditswe. Ukibona gute kirakwiriye, ni cy'ukuri kikore uwo muntu wakuze. Tarundi utegereza pastor agasoma icyanditse Yohana 5:10 kangahe aravuga ngo nuko bene data mukora iki? Ubwo cyanditswe hari tujye gushaka ikora. Sawa, ibyo nabyo ni byiza mu rwego rw'Imana, ariko n'umwana w'Imana wakuze afite ijisho rireba akabona igikwiye abandi batabonye agakora. Yabona icy'ukuri, icyo kubaho abandi batabonye agakora. Mwindi vugo ubamaze gukura muri Kristo tous les coups sont permis. Abamaze gukura
ibishimwa byose biremewe biratagatifujwe kuko na Yesu na Bibiliya iravuga ngo uwaboneye byose biraboneye. Uwo ni umuntu umaze gukura. Ariko sasa ibaze guha uwo mabwiriza uwo muntu ataramenya se uko no kumuha andi mategeko bizamuremera. Ariko umaze gukura we arenga kuba umwana kubw'urukundo rwa Kristo akabimbata. Niyo bavuga Paul amavuga ngo turi abana b'Imana ahandi akita ngo tumugaraga. Amen. Umudendezo afite muri Kristo umwambura umudendezo wewe muri Kristo akaba umugaragu. Niyo bavuga ngo umuyuda nabaye nk'umuyuda, kumugiriki nabaye nk'umugiriki, kutwarwa n'amategeko nabaye nk'utwarwa n'amategeko, ngo nubwo ubwanjye natwarwa. Ibyo byose bikorera iki? Ubutumwa akakanumwa kumva, akakanumwa kumva, ariko spirit iri inyuma, umwuka ubiri inyuma, so kugira ngo atsindishirizwe n'amategeko, abikoreye ubutumwa bwiza. Bibaye ngombwa yuko ntajya akabenzi kubwo ubutumwa bwiza ku Muislamu ndakareka. Bibaye ngombwa ko nambara ikanzu na karamuceri nshaka kumukubita Yesu ndabyemerewe. Ariko ningera mu Bushinwa aho badashaka kumva, badashaka kubona Bibiliya, badashaka kubona ikintu kito cy'umuzungu, ngo nanjye ndinjira mu muco wabo. Icape kabisa, ninjire mu muco wabo. Noneho kuko ndimo kubikorera ubutumwa bwiza n'umwuka w'ubutumwa bwiza uramubwenge bwo kumenya uko nitwara mu mashi. Ngo umuntu umaze gukura ngo aba byose ku bwa Kristo. Uwo rero no witwa Efisi arakuze amaze kuba yuko ni imbata ya Kristo. Kristo amucometse muri sirkwi y'umudendezo awujyamo. Kristo amucometse muri sirkwi yo kuba umugaragu ajyamo. Ni clé passe partout ubundi. Umuntu umaze n'urufunguzo ushobora kwinjiza hose. Rurinjira hose. Burya Yesu aje hano mu Rwanda mwakumirwa kuko ashaka kuzana abantu kwasi. Kukumirwa nko mu gihe cye, iyo muri yanzu ya Simoni hari kuba abantu nabo bari basanzwe bigira badakarabye, ntibari kumuha Yesu ukuboko. Kuko nawe yafashe kuri food adakarabye. Nyamara Bibiliya ikatubwira ngo nawe yavuze atorwa n'amategeko kugira ngo acungure. Yagenzaga uko ayobowe n'umwuka. Rero bene data, nizera neza yuko ubutumwa bwiza tuvuga n'ahandi butwerekeza. Ubutumwa bwiza butuvana mu bwana butwerekeza mu gukura, aho tuzasanga natwe dusigaye tuzamura amaboko, Kristo adukenyeze adutwarira agashaka. Ariko sasa mbere yo kugutwaraho aho ashaka nuko abanza kwanza kumenyesha uriwe, umenye so umwisangeho. Agahungu kanjye ari kumpa nkabuza gukora nk'ikintu, none narangara gato kagahita kajya kugikora. Noneho nahindukira aho kumpunga kagahita aza kikisekesha kansanga nyine ubwo kajijisha nyine. Ariko nkibaza kuki katahunze. N'indi vugo muri we hari ikintu kiri automatique kivuga ngo urugo nacu nakosheje kandi yabimujije, ariko ni data. Icyo kintu ni automatique, nicyo gituma ansanga. Niryo sengesho ry'imitima yacu, nuko abana b'Imana biyumva gutyo, biyumva mu Mana, bakwisanga mu Mana gutyo. Amen. Ngera nakuvuga niyo wakora icyaha ariko hakagira umwuka ukwegereza so kurutaho kujyana kure. Ikintu muracyumva? Ukwegereza so aho kujyana kure. Kuko benshi mu bana iyo bacumuye, uzi impamvu batinda mu masengesho yo kwihana,
n'ubwoba ni Imana yera bamweretse ebanishobora kumwatsa nawe gasa nka ayiri avance yo kwiyiriza ubusa akayijya avance ngo itareyajise urakinginga kandi muzarebe gucumura iyo yacumuye yemera vuba igihano kiri buze kuruta kwemera imbabazi ahawe kabone nubwo yavuze mbabarira urabona iyo yacumuye asaba imbabazi kugira ngo inshuro zirenga cyane cyane iki cyaha cyo gusambana ko yambabaje senka maze mvuga ubutumwa gira abantu mwihari mureke ibyaha noneho nakivuyemo ubwo yasabye imbabazi noneho yajya gusenga agahita yibutsa kiriya cya Imana imbabarire kandi bigafata nk'ukwezi kwemera yuko Imana yamubabariye muri sisiteme uwo muntu kwera aracyafite ikibazo hagati y'isano ye n'Imana uvuga ngo we yemerwa ku Mana mu gihe nta cyaha yakoze rimwe na tumwe twasenganaga niyo atubwira ko uwo munsi ngo mu munsi nicekize ngasanga nta kibazo mfite ku Mana muza mu rusengero ufite confidence mu buri muntu namusubiza baro yara byinshi bwana ngo nzamu ufite isoni urumva ibyo byose ni bikwereka uburyo Imana tuyifata geraho wumva yuko naba mpagaze neza naba nacumuye il reste toujours mon bien-aimé nkunda niyo yanyuzaho akanyafu ikanyujijeho mu rukundo ntabwo ikanyujijeho mu gushaka kunyica nitugera aho iyo myumvire ya papa tujya mu bicu azana bihinduka kandi ziza yes ni handi rero ureka kwishora mu bibi atari ukuzi yuko so nacyo ari kugutwara ahubwo uri kurumva yuko nta mpamvu yako buriya wari gufata uriya mwana we ariko uyu munsi uzi turirinda kujya mu kabari ntabwo iri buze donc ugashaka ukigengesera wabona ubwo buzima kuko hari ukuntu usa nkaho wayishushanyije iba yicaye mu ijuru kureba gutya turebe ukuntu uyu munsi ni nko gufata wa mwana w'ikirara urura ukunda yeretswa agarutse ukongera ukaza ukamubwira ngo ariko se uriya wakongera kujya gusubira gusangira n'ingurube akubwira ni haramu urumva niko bayishushanyije ntaho urimo kureba umenya ko Imana irakubona nubwo abantu batakubona donc nawe ukayishushanya gutyo wabyica rero ngo uyigiriye isoni urumva no ni Imana idukunda sans condition nta kigusaba kugira ngo ibare kukwemera yarakwemeye muri Kristo Yesu yarakwemeye ukuri noneho yo ukwiza inkomoko yawe ese inkomoko yawe iyi ifata isura y'umubyeyi amen none ikagenda sasa igitoza ubuzima bwo mu ijuru yatubuze ntabwo buri kure yaduhaye ipica yabo Kristo Yesu tugenda dukurira muri we tubiheshejwe n'ijambo kandi hano ndashima ko tuvuga ijambo rya Kristo niyo mpamvu ndishuwa yuko tuzakura ni Kristo duhabwa tukagenda duhabwa Kristo agahindura imyumvire Kristo agahindura imitekerereze Kristo agahindura umutima ugasanga imigirire n'imitekerereze byarahindutse Imana ishimwe rero turi mu rugendo rwo kuva mu enfant tujya mu office amen dufatane ukuboko rero amen dukure mu nzira ikintu bita gucira urubanza dufatane ukuboko tujyane mwene so mubonye intege nke nkubure nka mwene so mu rukundo amen nta kantu ko urucira witeka gahari gukorera Imana rero yewe nakubwira ngo
ni ugukora uko uyobowe, kuko nta muntu uzi umurimo w'Imana. Nta school of ministry hano tuzigisha ntibaho. Salomo aratubwira ngo nk'uko tutazi uko amagufa arebeka mu nda y'umugore, niko tutamenya imirimo y'Imana. Yeremiya nawe ati ninde wari mu nama z'Uwiteka amenye icyo atekereza? Ninde? Ariko birika tubira ikintu kimwe, wiyeza kitandukanye n'ibidatunganye azabibaye igikoresho. Wowe icyo ukora gusa aho ubuzima bwizera Kristo. Amen. Ko kwizera niko kutubuhagira. Noneho Kristo natekereza gukora umurimo ugirira inyungu bene so, aza gukura mu kabati aho utunganyije bye agenda gukoresha. Ofite twishushanye n'ibikoresho biri mu kabati. Amen. Biri hariya. Nta gikoresho gisohora umuto ngo unkoreshe. Bosi. Niba azahera ngo bose akoresha buri gikoresho mu mwanya wacyo. Ntawe uzi umurimo w'Imana, niyo mpamvu tubitoba. Noneho ugakoresha abantu ibintu bikabavuna bikabarusha, ko n'umurimo w'Imana mwene data, umurimo w'Imana uravuna, ngo umwe muhitege mu gihe gikwiriye abakwishije icyanditswe. Zaruhuka ryari ko umurimo w'Imana nawe ugiye kuba umutwaro. Ugiye kuba umutwaro kuko wowe ugiye kubikora, ariko bigikoresho. Amen. Ikitakurimo igikurimo, ikikurimo gikore, ntigikwiriye, ntigishima, n'icyo kubahwa, n'iki gikundiro gikore, ariko ikitakurimo wikije kuko nturagikora. Uzi ko tumva impumuro yabyo, uzi ko tumva impumuro y'ikintu umuntu yikoresheje, n'impumuro y'icyo yakoresheje. Aho rero sasa ujye utekereza yuko abo ugiye kugaragaza icyo gikorwa afite umwuka wera, ushobora kugikora tukagira gutya. Amen. Ariko iyo dukoreshejwe n'umutima wa Kristo, icyo dukora gihumurira neza abatwumva. Rero Yesu aravuze ngo umwana, umugaragu ntaguma mu rugo, ntaguma mu rugo, ariko mwene nyir'urugo arugumamo iteka. Umugaragu we ntarugumamo iteka, aka kajambo iteka kagiye kagaruka muri abo bombi. Umugaragu ntaguma mu rugo iteka, mwene nyirarugo arugumamo iteka. Iyo jambo rero ryo kurivuga nari numvise itangazo ryabaye mu idini rimwe ntari buvuga izina, bakoze amasengesho y'iminsi 3. Insanganyamatsiko y'ayo masengesho, tugarukire Uwiteka. Iyo ni itorero ry'Imana ry'abana b'Imana. Pastor, ibe iracyari kuri kabisa. Niba itorero rya Kristo ririmo kubwirwa ngo mugarukire, franchement none abo hanze bo twababwiye, none mungire imvugo yabo twakoresha mu kubwira abo hanze basange Kristo. Muhimbu, niba abana b'Imana barimo kubwirwa ngo dufate iminsi 3 yo kugarukira, bo abapagani bo tujye kubabwiriza tubabwire. Petero akoresha iri jambo mu rwa mbere igice cya 2:25 avuga ngo kera, murumva ryari? Kera mwari mumeze nk'intama zazimiye, ariko dore mwagarukiye mwungeri w'ubugingo bwanyu n'umurinzi. Ni igikorwa cyarangiye icyo. Sasa ni haramu mu itorero ry'Imana kubwira abana b'Imana ngo bagarukire Imana. Abana ho mu rugo kaze mu nka pastor arimo kubwira rusi kugarukira so bimungarukira. Logic ni nabyumvika, bafite ikintu kibahuje ADN imwe bafitanye. Iyo icyo pastor yakora mu buzima bumuzijya kumukosora nk'umuntu narabibonye, kamwerekeza kamuhugura kamucyaha, ariko kuvuga ngo igarukira. Urumva rero impamvu babwiye mu garukira bita bisobanura iki Yesu yavuze. N'abagaragu badahora mu nzu mu rugo y'iteka, bahora bafite ikintu kibakuramo. None bakabwira ngo nimugaruke. Mubiza Abisirayeli, nimugarukire Uwiteka.
Yoweri ati nimutegure iminsi yo kwiyiriza tugarukire Uwiteka twiyiriza ubusa mushishimura imitima yanyu mwe gushishimira imyambaro yanyu mukugaruka bahoraga bagarurwa niyo mpamvu abahanuzi babaye benshi muri Isirayeli bakaza yego barahabaye nk'abagaragu sasa kuko ari abagaragu bahora bavayo bakabagaruka muze mugaruke mu Isirayeli abantu icyo bakoraga kugaruka abantu kugaruka kuko ntacyo bafana n'Imana amategeko noneho bayavayo Imana igakubita abantu zazanye mugaruke niyo mpamvu mwakubiswe bakagaruka ariko twebwe ntabwo turi abagaragu turi bene nyir'urugo nk'uko Mose yari umugaragu mu nzu niko Kristo yabaye umwana ubwo rero nabo yita bene se ni abana mu rugo baruhuramo iteka mu nda Yesu uko muri ibintu byose ku bijyanye n'abana be yabahaga ibyiringiro ngo bene nyir'urugo yavugaga inama ze baruhuramo iteka ngo bafite ubugingo buhoraho amen rero twiyubaka aho hantu tumenye abo turi tubaze tumenye Imana iyi ngiyi twizeye kabisa nuko namenye ubutumwa bwiza nakubesha iyo nko muri iki gihe aho bigeze iyo nza kuba ndi mu idini birashoboka ko nari gusubira muri Isilamu kuko ebana iyi Imana irimo kuvugwa hano hanze ningi yo mu Bayisilamu nimwe naho bitandukanye kabisa iriya yacu nahozemo ibyayo ugomba kubiruhira na jana hariyo twita ijuru tubaga tuzarijyamo inshallah Imana ibishatse je no mu barokore numva niyo ndirimbo nabo baririmbye Imana nibishaka ngo ahubwo no mu gihe ngiye gupfa ibonye yuko ngiye gupfa izame n'icyumweru kimwe cyo kwitegura hagati aho kuko muri bwa buzima yabaye ari muzima ntabwo yizeraga yuko ijuru ari irye rizaba irye igihe yitunganyije yarijye Imana irarusha je niyo nakoreraga hariya sasa naje gusanga no mu barokore niyo kurya ibyayo no kunanirwa birya barambiwe baciyeho ni imwe umwuka n'umwe ariko ndashimiye Imana kuko namenye ubutumwa bwiza mbwira ko iyo Mana ntabwo ari umwami wanjye gusa sinacyo kiza imbere ni data ni papa niyo mpamvu nanjye niha kabisa kabisa wese ni kabisa wese icyo ngoze ngikoreshwa no kuzirikana urukundo yankunze urukundo yankunze niwo rutuma nagende kunda nk'urukundo kandi bigaragariza he mu gukorera abana b'Imana boresheje igisi boresheje Imana y'Imana ariko igako n'urukundo ndimo kurekunda ku rukundo yankunze kandi ubwo ibyo nkora babwije ukuri kw'Imana ntabwo mbikora kugira ngo bizagire iko impimi usiko nazo batwigisha ko bene data kugira ikintu uzibukiriza Imana wapi Yesu kizicyuma ukore ibyo mvuga ibyo nkora sindiko kugira ngo uzayibwira ibuka ningera mu gihe cy'amakuba urukundo yankunze yewe rurahagije nizabima n'ubundi ntaranayimenya yarangaburira ahubwo koza ndi mupagani niko nabaye ubuzima buryoshye no kuri ndumupagani nabo uhagaze nabaye ariko maze gukizwa uzi Mose kuva kwa Farao akajya kwa Yetiro niko nanjye nabaye warakenye ariko nkubwije ukuri wambaza n'iryari nari mbayeho neza gusa Yesu aranyuze arandyoheye mu mwuka ndaryoshye pe kubera iki ahubwo nasanze yarampembye mbere y'uko ngora ikintu muracyumva yarampembye mbere y'uko ngora yampembye ubugingo ngoraho
yampembye umunezero n'ibyishimo ntazakukundi, yampembye ibyiringiro bidasanzwe bituma ntabona yuko ndi mu isi. Nyibamo ntayibizi kubura. Ikindi kandi yampembye kumenya yuko uko meze gadi na faiblesse zanjye n'ubumuga bwanjye bwo mu mwuka nemewe. Amen. Haleluya. Icyo nkora rero nuko mwene dateri keruze nukuza hano Erika akavuga bikatsigagiramo kwizera, mushiki wacu yavuga bikatsigagiramo kwizera, aha ngaha hari izindi mbaraga zakubatse bigatuma ugenda Imana igasa nk'aho ijuru ritembera mu muntu, kandi umuntu ari mu mubiri urwaye, umubiri usoza, umubiri ubabara, umubiri uhura n'akaga kose. Rero Imana ni nziza cyane, ntawabona uko abivuga. Yewe irabizi niba hari isezerano dufitanye nayo nk'abantu b'inshuti, izi ko nta Mana ndakwereka, reka kandi sinabyiyemeje, utazajya kugira ngo nihanzemo kwiyemeza kutabwira Imana ngo do. Oya, umunsi ukuri kwasobanutse mu mwaka wa 2011 nkamenya ubwo buhamya Imana itangira umwana wayo. Ibyo bintu byarangiranye n'uwo mwaka. Narwara rero bakambwira bati sida kurimo, kanseri kurimo, diyabete kurimo, n'ukuri kw'Imana imbere y'Imana. Izi ko nta sengesho byageraho nkibwira ngo bigende niba iyo ndwara ije kugira ngo irangizanye na garanti yanjye, none se ndashaka nuko nyine nuko ibintu byose. Kandi niba ije kugira ngo nanone ndusheho kuba umuhamya w'uko Imana uretse iby'agakiza n'indwara zihuha zikagenda, ibyo bizaba. Kandi ntawe uzumva ngo nasenga. Nk'abantu bose Yesu yakijije, tuvugishije ukuri, ninde wari kujya kuvuga ngo nagiye ngo ndamutereta, none inyigisho ibe ngo nawe genda umubwire. Bati byari bimeze bityo. Yewe icyo nzi cyo nuko navutse nkareba, none nkaba ndeba. Ibindi mumbaza rero nta bindi nzigera. uyu munsi tuzaza Ninde wagucishije sinshobora kuba mwibuka neza, ariko njye nakize nibwo buhamya. Rero Imana ni nziza kabisa. Kuri hano mubona abantu barwanye bose bazaba bagifite ubumenyi buke ku Mana, ariko Imana ni ubuzima. Imana ni ubuzima, nibwo buryohe bwa nyuma bubaho. Umutima w'umuntu ushobora gusogongera ugasaba kugenda. Simiyoni burya yarasogongeye aravuga ati nta kintinza hano ijoro rimwe, sezerera nigendere ubona niko buryohe bwanjye. ntabwo yavuze ongera unyonge indi myaka 20. Ibyo yazekiya yigeze asabiriye. Bo rero niba hari abashyitsi bafite ibibazo nk'abantu badusuye, hari igihe twe twizamukira tukavuga tutitaye ku bashyitsi, ariko tuba bishobora kugusiga rero. Ariko kandi abavuze bose ngira ngo wababonye amasura yabo aho bicaye, baravuga ati runaka uriya mugabo yavuze ibintu nabyumva, none ndagira ngo ansobanurira iki kintu. Ndagira ngo tuze kurangiza kare pasiteri atubwire gahunda ya mwene data. Ngira ngo si iki cyumweru pasiteri wavuze ubukwe bwa mwene data ari hano, noneho tuze gutahira kare. Umuntu rero ufite ikibazo karibu. Muraho neza, nashyukumbi cyane. Muramahoro. Ngira ngo birukana kera, niyo mpamvu nafite urukumbuzi
rwinshi banyita Nkurunziza Desire ngo amuheruka kera ariko mfite urukundo rwinshi rwo kureba abera mpanuka nicara aha ngaha ngira ngo nk'abantu batatu baje umuntu bita Rehema aracyahari hari undi bitaga Anastase wajyaga akunda kutubaza cyane arahawe yaraje ndamwibutsa ubwo rero w'Imana muri kirizizo amahoro y'Imana abane namwe nk'uko n'ubundi muyahorana ibyo kubivuga turabivuga ariko ntabwo gusa no kubasohoza mu nsubizo yo muri kirizizo nk'uko Imana zigiriye neza ari maze igihe kinini yiruka kugira ngo muri 2016 haciye iminsi muri Kongo bariho nzaka amakuru bimeze bite bandi Emmanuel uraho mubaza abera bameze bate atubaraho ntabwo umwanya wo kugira ariko ndabashuje cyane kandi ko ndabona Imana ni yikoreye Paulo ni uvuga wavuze ati naravuze na ntuza aravuga na ntuza aravuga ariko yakujije iyo ni nshimiye Imana cyane kuko kurimo burundu kandi abenshi barabyishimiye ntabwo abatangije umurimo uko Imana yabigennye ntabwo byabaye gusa ndanezerewe hasigaye ndi n'ahangaha uko nshobojwe Imana ikomeze ibarinde one night rero rero mfite ibintu bitatu ushobora gusobanura neza byamaze kunyinjiramo. Ijambo rya mbere numvise wavuzwe n'umwana w'umusore wari uri hariya yavuze ati